Iyi rero akaba ari platform tugiye kubereka ushobora gukoreraho amafaranga aho waba uri hose mu gihe ufite megabytes zawe ukaba wabasha gukoreraho idolari rimwe rya buri munsi. Icyo bisabwa rero nta kindi ni uko ufite internet ndetse ushobora no kujya kuri browser iyo ariyo yose ugakora nk'ibingibi tugiye kubereka. Nibyo ukora buri munsi ukajya uhabwa idolari rimwe cyangwa se amadolari atatu bitewe na stage urimo. Uburyo bikorwa rero akaba ari ubu ngubu turi kubereka. Urafungura browser ukoresha, ubundi wandikemo twitterfollow.net cyangwa se ushobora kunyura kuri ino link iri muri description y'iyi video. Twayishyizemo ubwo utaraniyandikisha kuri ino website, nawe ushobora gukoresha iyo link iri muri description akabasha kwiyandikisha. Urategereza gatoya website ifunguke bitewe na connection, ubundi urajya hasi iburyo ahanditse my uhakore, ubundi wuzuzemo ibisabwa ukore login. Baragusaba email ndetse na password usanzwe ukoresha kuko usanzwe ufitemo account, ubundi ukore login. Ugiye kuri VIP hwanye niyo ukoresha, ukore receive task. Ngungiwe hano kubera ko nkoresha VIP 0 urakore receive task. Ushobora kuba ukoresha VIP rimwe cyangwa se kabiri, zose murazibona ko ziriho. Usange o task, aba ariho task ebyiri buri munsi, buri task ifitezeho n'ibice bitanu by'idolari. Urakora handitse jump mu ibara ry'ubururu, bakujyane kuri Twitter. Ubundi post uri busangeho bakweretse, urakoraho comment iyo ariyo yose, ndetse ukore no kuri like. Ubundi wongere usubire inyuma ujye kuri ya site, ubundi ukore submit. No kuri task ya kabiri nanone usanzeho niko bigenza, ni kujya kuri jump ugakora like kuri post wasanzeho, ukagaruka ugakora submit. Izo akaba arizo task ukora buri munsi. Buri munsi ukajya uhabwa idolari rimwe buri munsi, wagira amadolari 98 ukabasha kwa upgrading ukajya kuri VIP 2. Tubutsa ko ino VIP 0 ntabwo ushobora kubikuza. Kubikuza bigusaba ko uba uri muri VIP 2. VIP 2 rero kuyijyaho nuko ufite amadolari 98 ubundi uka upgradinga kuri VIP yindi ya mbere niyo ushobora kubikuzamo, aho bazajya baguha task noneho zihwanye n'amadolari atatu buri munsi, ndetse ushobora no kuyabikuza buruku yagwije. Ukeneye rero gutangira gukoresha iyi platform urareba muri description y'ino video, urabonamo link uri bukoreshe wiyandikisha. Ugize ikindi kibazo watwandikira muri